Onana Mazembe, ngo yabwiye Chimaka. abantu ko afitanye ibibazo n'umuntu bita Mazembe, ngo n'umwaka ushize yamwangiye ibitego. Ni amakuru namenye. Onana yaratangiye neza kugira ibitego bibiri. Onana Onye natangiye mpinga imikinire ye, ariko ejo Onana yaranyemeje. yibwe Ejo yatanze biremereye. pasi y'igitego nziza, Pasi nziza. atanga, atsinda igitego cyiza. Cyiza cyane. Uriya niwe Onana nshaka uzarangiza shampiyona amakipe yo hanze amurwanira. Erega ibyo mvuga nta nyungu mbifitemo. Ahubwo hari n'amakuru meza Bifitiye inyungu numvise. Onana ubwe. Hari n'amakuru Onana meza akina numvise. neza. Ubanza byumva. Baguha amafaranga menshi. Agakora cyane. Abedi Bigirimana ntacyo mubwira, araca impaka muri saison ya nyuma muri Kiyovu. Pica araca impaka muri saison ya nyuma muri Kiyovu. Bararwana no kujya hanze, kubona amakipe akomeye hanze. Wowe Onana urawukambakamba, bizarangirira kwiruka nta kipe igushaka. Ariko imikino Ukeneye gukina ugatsinda ibitego 25 muri shampiyona y'u Rwanda bitarabaho. Kuri YouTube Cyangwa channel 30, kuri Onana YouTube ubushobozi channel afite. Ngiki igitego Onana atsinze, kazi urebe igitego, banze reba Hiti. cya Onana, muturebere namwe. Hiti. Ayayayayaya. Ubushobozi Onana muziho, yatsinda 30 muri Onana yaribwe pe. Onana ariruka, Onana azi gucenga, abishatse yatsinda 30 muri saison. Akeneye rero gutsinda ibitego nawe akara bimugereho. Onana iyi Subiza inyuma saison gato turebe. Akeneye guca impaka. Subiza inyuma, icyo gitego cyonyine nicyo turiho. Ireba, reba Breze, contre attaque ya Breze. 100,000 by'amadolari. Reba, reba Hitima. Ari wakara Ruvuga akabona. ngo Onana, ureba igihe ballon yahagurukiye, umuntu wari uri muri offside ni Prince, ni uyu mwana bita Prince. Ariko reba Onana, reba igihe Breze baragiye kwirekurira. Reba, urakoze cyane, kuri YouTube channel barimo kugenda babikora Ballon neza. itara iva ku kirenge. Uyu muntu wo kuri YouTube channel wacu ndamwemeye, harimo guca impaka. Cyane. Ibi ni sawa cyane. Shyira Laurent Ah, tujye kwa Laurent. yanahagaritse. Wayibonye, Hitima? Urabona ko yahagaritse Reba. Onana. Wayibonye? Gusa angle. Oya, oya. Oya, Hitima, wigoragoza. Witoyoboye. Oya, wigoragoza. Oya, bongere. Reba, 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 reba. Reka Reba bongere igihe, aha, bagaturebe. reba igihe barigendeye. Ubirebeye ahangaha ushobora kugenekereza, ariko uko bigaragara Onana ntabwo ari muri offside. Reka, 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 umuntu uri muri offside ni Prince. Ni Prince. Yewe, hari indi Kandi ballon ntiyagiye kwa Prince, nta nubwo yanyuze imbere ya Dakar Prince. n'amahuriro Hari ko Prince yagiye gukebuka abona ballon igiye kwa hari Onana. n'indi angle nabonye noneho ntibigaragaza neza. Ubona rwose harimo ikinyuranyo kinini Kinini nta cyane. hantu ahuriye na offside. Kinini cyane. Aba bantu b'ibitambaro rero Ngewe nabyumvishe. yakora. Mazembe, niba ufitanye ibibazo na Onana, niba Niba koko batanabifitanye, babifitanye, ntashoboye. niyunge. Niba batanabifitanye. Ko Mazembe yibuke ngo umwaka ushize yarahagaritswe kuri match ya Mukura na Marine, byarabaye. Ntashoboye rero. Yabereye i Huye. Hitima, nabyibuka ko yahagaritswe, ubyibuka yanze igitego cya Mukura, nabwo yari yanze igitego cya Mukura cya Upo Niba Kumesa. udashoboye match nk'iyi yoroshye, Rayon Sport kwirusha Rwamagana, Rayon ifite ibitego byayo bibiri, uranga igitego cya, ni ukuvuga ngo ntushoboye. Niba udafitanye n'ibibazo na Onana, ubwawe ntushoboye gusiga. Mazembe. Najya ndetse mu division. Mazembe rafiki yangu, mbona unaanza Hari umuntu kuniangusha. uvuze ngo sizishize ngo Mazembe yasifuraga mu bagore, ngo bari baramuhannye. N'abasayidi Nasubire bigeze rero. kujyayo, ntuzi ko n'abasayidi bigeze kujyayo se mu Ubu bagore? barasubirayo. Kuri YouTube channel muturebere hano, Onana yarenganye pe. Rayon Sport yameritaga ibitego bitatu Na byayo deuxième byiza. division. Bitatu byiza wabibonye kuri YouTube channel, barimo kubikora neza bagarura na Laurent, abantu mubirebe. Reba uyu mudefanseri, reba uriya, n'ahantu Onana ahagaze ntibibaho. Onana yagiye, Breze yazamutse, Onana yiruka, Breze arayisunika, ahita ayisunika rimwe. Ni nayo mpamvu Abuyonye yagiye kumwataka. Amakuru twamenye, Mazembe n'abakwegera bakubwire, Onana yavuze ko mufitanye ibibazo, ngo n'umwaka ushize wamugendagaho, ngo sinzi mwaragiranye ibibazo, ni nayo mpamvu yaje kukwataka. Umunyamahanga Kandi rero. Onana Umunyamahanga watangiye kukumenya. Onana afite isabukuru. Yari afite isabukuru ejo, bahise baza kuyifeta we na Bamuciye na ibirori. Rwaka. Badushyirireho amashusho. Bamuciye ibirori. Badushyirireho amashusho bari ku we na Rwaka babafeteye. Rayon Sport akoze akantu keza ku munsi w'ejo, nabonye bari babiteguye, kuko perezida wa Rayon Sport n'umunyamabanga Patrick n'umuvugizi wa Rayon Sport Jean Paul Nkurunziza bahise bamanuka bagiye gukomera amashyi abakinnyi, ko nibo bari bateguye iki kirori. Nicyo ni ikintu naje kumenya ko yari surprise, ariko nibo bari babiteguye. Baramanuka bajya hasi, bajya guserebura n'abakinnyi babo, bahita babamenaho amazi, barabaririmbira ibindi Keke yari byinshi cyane ihari. bitanu. Keke yari ihari, byari byiza, wabonaga bisa neza cyane. Amashusho yabyo arahari. Onana akata Inani akata igaragaza. keke. Yishimye cyane. Bishimye cyane, ndetse na Rwaka Claude, umutoza wungirije. Aba basifuzi banga ibitego byabazwe rwose muri iyi shampiyona, batazatwicira shampiyona. Anta, Biracyari kare cyane. Ab'ibitambaro bakeneye kuba bari tayari. Abantu ngo bakeneye kumenya impamvu ya Mr. Easy namunye ari kumwe na Jean Fidel. Baduhe videwo. Bakoma amashyi wu. Umuyobozi wa Rayon Sport ari kumwe n'umufatanyabikorwa mushyashya, baduhe videwo ye kuri YouTube channel barayibona. Hano ni igitego cya kabiri cyiza cyane gikomeye. Igitego cya Dore Onana, uretse reba ako kantu ka Onana. Narakibona. Rekeramo ako kantu ka Onana bamwambika iyo gato. Reba gato mu mutwe, bure karekeyemo gato ya bro. Reba Onana, reba barimo kurimira, reba barimo kumuririmbira, reba wabonye abakobwa bazanye Ba gato. Rafael, ariko ashobora kuba ari inshuti na Rafael. Ni abanyamahanga, ni inshuti cyane bose bareba. Erega Babonye banaganira cyane, bose baba bari kumwe. Reba wabonye akazuba. Ariko buryo baravuga ko n'abakinnyi baki Reba na Rwaka, reba na Rwaka, wayibonye. Ariko icyo nabonye za Simba bakora byo biba biteye ubwoba. Icyo bakora bafite isabukuru. Reba Onana nawe muri za dread bazi. Bakora babavuruga mu kibuga. Barabavuruga. Reba Rafael ibintu ari kumukora, uzi ko yamusize. Uwitwa Zimbwe kuriya kuntu yirabura. Reba no muri za dread zose wowe icyo bazinda. bamukoreye. Narakabonye kariya akavidewo. Kandi urumva Zimba we bamujyanye mu gishanga. Aba yabyibagiwe. Reba no. Reba Onana, reba. Agasa nk'abahoma ivuvuza arasonana ikwiye. Reba arimo areba. Habaye ma Nkunda match wanze. Ni wakirindinyo. Ni wakirindinyo. Wakirindinyo. Wayibonye. Mbonye Onana avuza vuvuzera, nabwo se vuvuzera ikwiye he? Naho wakirindinyo yari yaje. Wayibonye Tima? Wakirindinyo. Reba Onana, reba za dread ze. Uyu mwirukankana Bazinda. n'indezi n'imbirizi. Mbirizi yashyizemo teinture. Reba ubwanwa ukuntu babuhinduye. Icyo kora surprise ziraryana, hari igihe bakumenaho amazi bakagusiga. Agatanga ko kongera imibanire myiza muri ekipe. Rwose. Yego. Kandi abakinnyi bagomba kuba bakundana. Gukundana. Cyane rwose. So Onana rero ntabwo Rafael yakinana na Mbirizi Batari inshuti. Batari inshuti. Barumvikana. Ngo Ku munsi w'ejo Onana n'umuntu bita Rwaka bifurijwe isabukuru nziza, ndetse baranifeterwa birumvikana, banahabwa Lucas nawe banamenye ko buri wese yahawe na envelope y'amafaranga 200,000 yo kwenjoyinga. Komite ya Rayon Sport rwose. Kuvuga ati buri mukinnyi 200 akira ujye gusangira n'inshuti n'abavandimwe muri aba nako uyu mukinnyi na Rwaka kubera anniversaire. Aba babiri. Aba babiri buri wese bamuhaye inoti ya 200 kugira ngo ajye kwenjoyinga n'umuryango we. So baduhe video rero y'umufatanyabikorwa mushya ari kumwe na perezida wa Rayon Sport bakoma amashyi ya ako kavideo karahari. None se bamusiza no mu bwanwa? No mu bwanwa no muri dread bazihinduye ibindi bintu we no Rayon Sport yizihiwe, ariko abafana wagira ngo bari babizi kuko kiriya gihande cyose cyahise kigumamo kiraririmba. Kiririmba indirimbo y'isabukuru nyine. Murera. Nicyo kintu cyantunga. Murera ubu ngubu. Ya ndirimbo yabo yubahiriza Reyo. Bari bayiririmbye. Ariya. Banakomye Reyo ni wowe n'amashyi. dukunda. Oh, Reyo bavuga Hitima yitere twumve. Dore ngubu umuherwe wamubonye kuri YouTube channel, reba ari kumwe na perezida wa Rayon Sport. Iriya niyo ndirimbo Uriya Hano wakubita tentire mu mutwe Hano hari ku gitego y'icyatsi. cya kabiri Kazuba. Niyo muterankunga. Uyu niwe muterankunga. Ari kumwe na Muzehe. Kampani iremereye cyane. Ni byose. Muzehe Jean. Atera inkunga shampiyona ya Ghana.